Mu by'ukuri icyo twabagira inama niko basoma ijambo ry'Imana. Niko basoma ijambo ry'Imana kuko umuntu yasoma ijambo ry'Imana ukaryumvira ukaryumva iyo urangije uraryumvira. Rero mu by'ukuri nta nubwo binakwiye ikindi, nta nubwo dukwiye gutakaza umuco ngo dutore imico ibonetse yose. Hari umuco w'umubyeyi, ntabwo dukwiye kwambura umwenda w'ububyeyi w'inyangamugayo ngo twambure indi myenda. Niko ndabona ibihe birimo bigenda bituma abantu bambura imyenda bari bambaye, bakambura imyenda itabakwiriye. Umuntu wese yaguma uko yahamagawe. Rero birakwiye ko niba batubona tukwiye gutanga urugero rwiza, kandi ibyo tuvuga koko bakanabigenzura bagasanga turimo turabikora. Niba tubwiye umuntu ngo genda uko ugenda nawe ukwiye kuba ari yewe imbere ugomba kubikora. Niba nkubwiye ngo kizwa neza ni ngomba nanjye ngomba gukizwa, nkeneye imbuto bagenzi banjye. Ubunyangamugayo bukambamo, ibyo tuvuga bikangana n'ibyo dukora. Rero ntago bikwiye ko kwa muganisha media biraho turakora, turabagore turaza rwose tukavuga ijambo ry'Imana, tukanavuga ndetse n'izindi nama, ariko wagenzura ugasanga ibyo tuvuga ntabwo ibyo dukora. Kuko bacu rero reka tubashimire muri uyu mwanya tugiye kumva ijambo cyangwa amagambo Pastor Mutesi yaba yavuze akayabwira Asia. Ariko uyu urebye ntabwo twabyishimira nk'umushumba cyangwa umupasiteri. Hari benshi cyane babyishimiye kubera views, ariko ubundi twakagombye kugirana inama. Nibura uba uri pasiteri cyangwa umushumba uyoboye abandi, ibi ntabwo byakagombye kubaho kugira ngo abantu basubirikanye guke. Ariko muri umwanya nifuje kugira ngo twumve aya magambo. Muri comment mwebwe muzambwira ese nibyo ibi ngibi byari bikwiriye kugira ngo Pastor Mutesi abwire Asia aya magambo uko ameze gutya. Muri uyu mwanya rero twabazaniye umukozi w'Imana, turamuraza kumubonana. Umukozi w'Imana yitwa Mama Deborah, akorera Imana, ahugura abantu. Twamuzanye kugira ngo agire inama abantu nk'abo ngabo n'abashumba bavuga ko bakorera Imana, ariko Bibiliya iravuga ngo bigaragara ko bakorera Imana ariko imirimo yabo ikabihakana. Navuga ngo rero iki kiganiro kuba nagikoze no kugira ngo turebe n'uwamubona uwo Pastor Mutesi abe yanamugira inama. Twari tuzi ko Pastor Mutesi yakoze ubukwe, ariko tuzi ko amaze gutandukana n'abagabo benshi cyane. Ariko wakwibaza wowe ubwawe niba ubungu niba agiye gushaka umugabo ukaba basezeranye niba bazagumana. Niba uri umushumba cyangwa uri umuyobozi, wakagombye kugaragaza imbuto mu bo uyobora, mu bo ubana nabo. Navuga ngo reka niba yasezeranye, reka uwo yasezeranye nawe bazakomeze bagumane kandi akorera Imana by'ukuri. Kuko iyo utandukanye n'umugabo uri umupasiteri cyangwa uri umushumba, burya intama zawe zikureberaho, kuko intama zireba icyo shebuja yakoze. Reka twumve rero icyo kiganiro. Ndabashimiye, namwe muraza kumbwira muri comment niba mwabishimye cyangwa mwabikunze ibyo Pastor Mutesi yaba yavuze. Nawe niba atwumva aduhe comment nta kibazo, ariko twebwe tubabwira kubaha Imana no gukunda Imana muri Kristo Yesu. Reka twumve icyo kiganiro. Murakoze. Twese we unsengere pe, none ejobundi nasibye na nimero yasiye. Unsengere pe, reka mbwire pastor, nta umugore utari inyangamugayo azamvire mu buzima, bitari kuzasigara n'ingenge no kujya ngenzana n'ibirara by'abagore. Urayihaye kwibabaza, ngo naravuze ngo naramuteranyije, navuga ngo wamuretse ukitware ukagumana na Dodo, ngo ndi gushaka kugumishanya na Dodo, ngo sinshaka ko mubana. Rega aribabaza, anabeshya nta na gahunda afite yo kubana nawe. Koko pastor, koko nta
nta na gahunda afite kubana nawe akibabaza akerekana ko ababajwe n'uko nirirwa ngo musenyera nkubwira ngo usubirane na Dodo. Nta na gahunda afite ari gushaka kwirira amafaranga. Mva nkubwire sinzamubabarira pe pastor, nta kintu kimwe uzankorera kihabaho kuri iyi sinzamubabarira. Azibana nzibana, umuntu ukinisha umutima wundi akagutwara umwanya umwe, akagutwara umwanya wawe, akakubabaza yarakuririye n'amafaranga. Buriya njyewe nakundana n'abantu b'abagabo, nakumaze umunsi turara tureba twirirwa tureba, ariko mumbizi ko ninanabivamo utazababara cyane kuko nta cyawe nariye. Urumva ni gake cyane ushobora kwemera n'icyo cyatanu cy'umuntu w'umugabo. Njyewe buriya nemeye ibyawe nkavuga ngo uyu mugabo ngiye gutangira kwemera ibintu bya pastor, ninkubwira ko umuntu w'umugabo yampaye ikintu nkacyakira, ubwo uzamenye yuko uwo mugabo tuzabana usibye shitani yakwizanira ubwe, ariko uzamenye ko ubwo tuzabana. Koko aba bagore tuzabagira gute? Abagore b'abatinda, abagore b'ibisambo, abagore barya utuntu tw'abagabo, abagore babeshya abagabo inkundo. Shamana ndakwinginze wite buri wese ujye umuha ubuhanye n'ibyo yakoze. Kekera y'umugore abantu bibagiwe icyo bari cyo, kuko buriya iyo uzi icyo uri cyo hari ibyo wirinda, hari kondisiyo uhabwa, hari aho ukwiye kwicara nawe udakwiye kwicara. Rero mu by'ukuri icyo navuga ni ko umwanzi ariho, ariko abakorera Imana ntabwo ari maso, kuko igihe cyose iyo uri maso umenya ko icyo ugiye kuvuga gishobora kugukoraho. Nta gitangaje ku bagore bashwanye, ko niko kuri, ahubwo igitangaza ni uko batashwana. Buri ikintu rwose abamama turi inzabya zoroshye, turabana ariko tugapfa utuntu duto cyane. Aho ntituri inyangamugayo bikomeye, ko ntabwo dukunda kwinyangamugayo mu kuvuga neza. Abakristo tugeze kurimo turasama twakira umwuka w'ubupfapfa. Ntabwo dukwiye kuba abapfapfa, ntabwo dukwiye kuba abapfayongo, ntabwo dukwiye gufata igihe Imana yaduhaye ngo tugipfushe ubusa. Ntabwo dukwiye kwibagirwa aho Imana yadukuye, dukwiye kwibuka ibyo Imana yakoze. Kandi ndabashuje mu izina rya Yesu, muri Imana nabane namwe. Ntago bakuzi? Ntago banzi ndivuga, ntago ngira isoni zo kwivuga. Amazina yanjye nitwa Mukamutesi Atanazi, ariko ku bazina y'abantu banzi cyane nitwa Mama Deborah. Witwa Mama? Ibiganiro ngenda nkora byose iryo zina niryo banzi. Mama Deborah. Yego. Urongera ijwi? Nta kibazo ndarifite rwose. Wongera ijwi kugira ngo baze kukumva. Turabashimiye rero. Muri uyu mwanya reka dutangire ikiganiro cyacu, ariko reka tubanze dusenga Imana, udusengera Imana kugira ngo twinjire mu kiganiro. Mana yacu mu izina rya Yesu, uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, uri Imana ifite imbaraga n'ubushobozi n'ubutwaro, uri Imana ikora ibikomeye, uri Imana ikora ibihambaye, uri Imana idatizwa amaboko, uri Imana ishoboye byose. Tugushimiye ko Mwami Imana waturamije amaboko yawe akomeye, watubereye Imana tukubera abana, wakoze neza, turagushimiye. Meze bityo rero umukunzi wanjye, tugwaye karibu n'ikaze mu byo tugiye gukora. Mu izina rya Yesu turagusabye ngo ube hagati muri twebwe, icyubahiro cyawe kiba ari cyo kigaragara Mwami Imana mu byo tuvuga n'ibyo dukora. Reka Mwami Imana, haleluya, umuntu wese uzumva Mwami Imana ibyo tugiye kuvuga, reka ntazabone twebwe, ahubwo hazabone ubwiza bw'Imana. Riza Mwami ibyo tuvuga bizagende bihindura imitima ya benshi. Urakoje gutanza igisubizo cyiza, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo Nazareti. Amen. Uri kubona muri iyi minsi, muri iki gihe, ejo habaye ubukwe bwa Pastor Mutesi. Murabona amagambo ari kugenda avugwa kuri social media, uko yabwiye uriya Asia. Turabizi ko bose ari abapasiteri kandi tuzi ko ari n'abakristo. Pastor Mutesi ni umushumba yasezeranyije, ariko Asia we yari umugore w'umushumba. Yego. None wowe nk'umukozi w'Imana kandi w'umudamu ufite indangagaciro za Kinyarwanda, wowe ubwawe urabibona gute? Wabagira inama yihe? Nkunda kuvuga ijambo rivuze ngo kuvuga Imana ni kimwe no kuyitunga n'ikindi. Iryo jambo ntago njya mvuga ibintu byose ntarivuze, kugira ngo abantu bajye basobanukirwa imikorere y'Imana. Hari igihe umuntu avuga ikintu, avuga n'ibintu ateze ko cyuriya muntu yavugaga Imana, ariko se kubera iki? Kuko akoze nabiriye. Abantu benshi babyibajijeho koko izo nkuru z'amaudio, cyane z'ibi amaudio rwose, izi nkuru z'amaudio byo
kuvuga amajwi agasakara mu bantu bose, icyo ntabwo ari ikintu cy'ubukristo mu by'ukuri, ntabwo ari ikintu cy'ubunyangamugayo. Ikindi ntekereza ko ibihe bitumye abantu bibagiwe icyo bari cyo, kuko buriya iyo uzi icyo uri cyo hari ibyo wirinda, hari kondisiyo uhabwa, hari aho ukwiye kwicara nawe udakwiye kwicara. Rero mu by'ukuri icyo navuga ni ko umwanzi ariho, ariko abakorera Imana ntabwo ari maso, kuko igihe cyose iyo uri maso umenya ko icyo ugiye kuvuga gishobora kugukoraho. Rero mu by'ukuri abantu babivuze inshuro abantu barimo byabatunguye, byabatangaje, aho nagira ngo mbabwire ngo nta gitangaje ku bagore bashwanye, ko niko kuri, ahubwo igitangaza ni uko batashwana. Buriya ikintu rwose abamama turi inzabya zoroshye, turabana ariko tugapfa utuntu duto cyane. Aho ntituri inyangamugayo bikomeye, kuko ntabwo dukunda kwinyangamugayo mu kuvuga, ntabwo dukunda no kwinyangamugayo mu kwihanganirana, ariko kandi birakwiye, kuko ibyo dusabwa kamere yacu ikidusaba, icyo idusaba nicyo mwuka nawe adusaba. Mwuka dusaba guceceka no kuba inyangamugayo, ariko kamere yacu ikadusaba nabwo kuvuga. Rero mu by'ukuri ntago navuga ko bikwiye, iki kintu bakireke babe maso, umwe nashwana n'undi batandukanye, habeho kuba intwari ku muntu, kuko buri gihe cyose hari igihe uba intwari ku muntu akavuga ati koko wambereye intwari. Rero ntago bikwiye mu by'ukuri kumva amawudiyo y'abamama bashwanye, barasangiye, baragendaniye, barakundanye, hari ingendo bafatanye, ntago biba ari byiza. Yego. None ko tuzi ko Pastor Mutesi yasezeranye kandi twaba tuzi ko ari umushumba, birashoboka ko yaba yaragize umugabo bwa mbere. Umupasiteri cyangwa umushumba yemerewe kuba yashaka undi mugabo bagasezerana? Muri minsi none nyine byaroroshye, inshuti yanjye umuntu agiye gukora icyo ashaka ntabwo wamubuza ngo kuki udakoze icyo ushaka. Ngenda abona umuntu wese ku giti cye agomba kwibera amaso, ko niko kuri mu mutima. Ariko dusomye ijambo ry'Imana, ni ikijambo ry'Imana cyo ridutegeka nyine. Muri minsi none biragoye, birakomeye kugira ngo uzigishe ubutumwa bwiza rwose abantu bakumve, biragoye. Aba ntabwo bacyumva ubutumwa bwiza, niyo mpamvu mbwira abantu ngo bajye basoma ijambo ry'Imana, kuko nkubwiye ijambo ry'Imana utasomye wabona ko ibyo nakubwiye ari amafuti, ariko iyo wasomye ntabwo ushobora kujijisha umuntu wasomye. Rero mu by'ukuri muri minsi ya none ni ibihe bigoye, ni ibihe bikomeye. Yesu yaravuze ngo mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe biruhije, abantu bazaba bakunda imiya, bikakaza, biyemera. Hari igihe ubwira umuntu ukamuhugura ariko akabona ntabwo akumviye, mbese ukanamubwira n'ibyo kandi ukabona ko ibyo umubwira wuhamanye n'umwuka w'Imana ko ari byo, ariko ntabyumve kubera ibihe. Iyo urebye Bibiliya ivuga ko abagore batakagombye kuba abatambyi cyangwa abapasiteri, abashumba cyangwa guhagarara imbere ku gatuti. Wowe ubwawe reka nkikubaze, ubyumva gute ukurikije na Bibiliya? Ngiye mbyumva, ubwo Bibiliya si biri mu Itangiriro, ntabwo tugiye gupfobya abagore, ntabwo tugiye kubapfobya, sibyo, ariko nanone urebye hari ibyo umwenda w'aherekeno natwe twese twigererayo, sibyo, kuba naba ahubwo ikibazo nuko nawe umutambyi simbikore nkuko Bibiliya bishaka. Ndumva ariho habikoze, ariko kuba naba umukozi w'Imana nkagenda mu ijambo ry'Imana isaba ntacyo byabitwaye. Byaho icyo numva uwabyanditse afite impamvu yabyanditse, afite n'ubusobanuro bwe. Reka nanjye ntanga ubusobanuro. Njye ndumva kuba nahabwa ubupasiteri nta kintu byabitwaye, ahubwo kuba ubupasiteri icyo nabukoresha. Ndabivuga nkanjye, kuba banyimika nkaba umushumba, usibye ko ntari we, nkaba umushumba, namara kuba umushumba, ikosa nakora icyagaragara nabi niko ubushumba ndimo ndabukora, ndimo ndajyana na Bibiliya kubivuga. Ese ndimo ndera imbuto, ese ndimo ndagabura ibyera by'Imana, ese koko inshingano nahawe ndimo ndazikora nkuko nazihawe? Ndumva ari cyo kibazo. Wenda reka ngusabe, uri kubona kuri social media hari abagore, umugore udafite umugabo akabwiriza cyangwa akayobora abandi, wenda nari mvuze abo bashumba, nk'umugore udafite umugabo ukabona yabwirije itorero cyangwa ayoboye nk'itorero. Wowe nk'umuntu usobanukiye cyangwa ugira abantu inama, wowe wabagira inama yihe? Urumva ko byemeye kuba wenda wowe ushobora kuyobora abantu, wowe nta mugabo ufite, noneho ukayobora abantu bafite abagabo, wowe urumva waba utanga aho icyatumye ntagira umugabo hari impamvu nyinshi. Ushobora kuba ndi umupfakazi, ushobora kuba yarananiye, si igitangaza ko yakunanira kuko umuntu ni mugari, ahubwo ngewe kuba ibyo naba mbabwira mbishyira mu bikorwa.
no kuvuga ngo mfite umugabo ngo noneho ngo nzaceceka kandi mfite ibyo kuvuga aho twaba dutsikame twahita tubwira abapfakazi ngo ni muceceke mwebwe si ibyo nta jambo mwebwe mufite kubera ko mudafite abagabo ariko ndumva ahubwo kuba waba utamufite aho ugakora neza ntacyo byabitwaye mu by'ukuri igihe ntafite umugabo nkavuga ijambo ry'Imana nkakugira inama kuko yo kwitwara mu rugo iki byose uko ishobora kuba impamvu nabo nagize zitigeze zinturukaho hari abantu benshi ingo zanze ariko bitigeze bibaturuka kuko umuntu ni mugari inshuti yanjye umuntu ni mugari umuntu wamushobora usibye Uwiteka Imana nyir'ingabo ariko ubundi umuntu cyangwa igihe ko nabonye igihe uko n'Imana nayo hari igihe tuyinanira tukigira ibyo tutakwiye kwigira Imana ikatureba nyine kuko ari umubyeyi ariko muri iki gihe icyo kiza kigakwigisha wowe iyo urebye ko ni ukubera iki abagore aribo bari kuba kuri social media cyane niho bari b'abakristo wowe iyo urebye n'ibintu bari gukora uri kubona ko bari gukora ibintu bitandukanye bigaragara ko ari abakristo ariko atari abakristo wowe ukabona nk'umukristo ariko ibyo agaragaza ukabona atari umukristo wowe ubwawe wabagira inama yihe kuko turagira ngo tubagire inama n'uzabyumva azabikurikize cyangwa natabikurikize ko tuzatwamugira inama muri make niko kuvuga ngo wumve ibyo mvuga ariko nturebe ibyo nkora mu by'ukuri icyo twabagira inama niko basoma ijambo ry'Imana niko basoma ijambo ry'Imana kuko umuntu yasoma ijambo ry'Imana ukaryumvira ukaryumva iyo urangije uraryumvira rero mu by'ukuri nta nubwo binakwiye ikindi nta nubwo dukwiye gutakaza umuco ngo dutore imico ibonetse yose hari umuco w'umubyeyi ntabwo dukwiye kwambura umwenda w'ububyeyi w'unyangamugayo ngo twambure indi myenda niko ndabona ibihe birimo bigenda bituma abantu bambura imyenda bari bambaye bakambura imyenda itabakwiriye umuntu wese yagomba uko yahamagawe rero birakwiye ko niba batubona tukwiye gutanga urugero rwiza kandi ibyo tuvuga koko bakanabigenzura bagasanga turimo turabikora niba tubwiye umuntu ngo genda uko ugenda nawe ukwiye kuba ari ngewe imbere ugomba kubikora niba nkubwiye ngo kizwa neza ni ngombwa nanjye ngomba gukizwa nkeneye imbuto bagenzi banjye ubunyangamugayo bukambamo ibyo tuvuga bikangana n'ibyo dukora rero ntabwo bikwiye ko kwa mugani social media biraho turakora turabagore turaza rwose tukavuga ijambo ry'Imana tukanavuga ndetse n'izindi nama ariko wagenzura ugasanga ibyo tuvuga ntabwo ari byo dukora kuko biragaragara je bura sinjya mpazira ku bintu byose buri abantu bandika ku makomenteri abantu batukana abantu batanabireba bavuga nje ntago mvuga ngo ni babi oya kuko baba bavuze ibyo babona kuko ntago bibyiza ari umuntu w'umubyeyi ukwiye gukora urugero rwiza nk'umubyeyi ukabira urugero abandi ariko nubwo twari twasenze reka tugusabe wongere usenge kugira ngo Imana ikomeze kutuyobora muri iki kiganiro nta kibazo uri Imana y'amahoro uri Imana yacu bwite uri Imana y'urukundo nanone mukunzi wanjye tugarutse imbere yawe twasanze ari ufite amahoro menshi n'ibyishimo byinshi ni wowe biturukaho mwami ni wowe utanga kubaho umuntu akarama ni wowe ugira neza bugacya bukira ni wowe ubeshaho umuntu akabaho izina rya Yesu tugarutse muri kano ka mwanya ngo wongere ugaruke kuri twebwe tugiye kuvuga ijambo ryawe ryo ni iryera ryadutanze kubaho dusengeye mwanya ntidusengeje amakuru ijambo ryo rirasengeye rero bana kutugirire neza uzumva rino jambo tugiye kuvuga azahemburwe ubuze icyerekezo azabona icyerekezo uwabuze inzira uzaca inzira mwami Yesu Kristo w'i Nazareti ineza wimwomeho Mana iri jambo rica inzira iri jambo rimuhembure iri jambo rirema ubuzima ku izina rya Yesu amen amen Imana ibahe umugisha reka dusomeza buri 33 murongo wa 5 turaza kugeza kuwa 7 nta kibazo havuga ngo akunda gukiranuka n'imanza zitabera isi yuzuye imbabazi z'Uwiteka ijambo ry'Uwiteka niryo ryaremye ijuru umwuka wo mu kanwa ke niwo waremye ingabo zo muri byo zose ateranya amazi yo mu nyanja nk'ikirundo ashyingurira imuhengeri mu bubiko bwe amen nzaniye umuntu wese uneze amatwi ijambo ry'Imana nirizima niwizera ijambo ry'Imana ukabana n'Imana neza Imana izabana nawe Imana izagushyigikira Imana izakurwanirira usibye ibihe bya none dushaka kwirukanka tukirukansha igihe ariko uzamenye ntuzirukankane n'igihe niba urukankana n'igihe aho kigeze igihe kizakurusha imbaraga kandi kikurusha imbaraga kizagukoresha amakosa menshi ariko nubasha kugenda gakeya ukagenda aho kukwiye kugenda Imana izabana nawe ijambo nirizima bashaka ko wewe ufite ubwoba bw'ibihe ariko nkuzaniye ijambo rivuga ngo ijambo ry'Imana nirizima ijambo riratubwira ngo kuko ijambo ry'Uwiteka ritunganye imirimo ye yose ayikorana umurava n'umurongo wa 4 nanje gusoma wa 5 ariko nta kibazo n'iryo jambo ubwo n'umwuka w'Imana ubwiye ngo ndisome kuko ijambo ry'Uwiteka ritunganye imirimo ye yose ayikorana umurava nguvuga ngo ijambo ry'Imana riratunganye ijambo ry'Imana ni ryiza kandi imirimo ye yose ayikorana umurava aravuga ngo imirimo ye yose ayikorana
ayikorana umurava, akunda gukiranuka n'imanza zitabera. Imana ihimbazwe. Iyi si yuzuye imbabazi z'Uwiteka. Reka mbabwize ukuri, kuba uriho, kuba ndiho, kuba tubona ibi, kuba tubyuka mu gitondo tugamuka mukaza n'imbabazi z'Imana. Hari igihe ushaka gukanyisha ngo ufite iki, ariko nta kintu gishobora kugura imbabazi z'Imana. Uriho kubwo imbabazi z'Imana. Niyo mpamvu ndimo mbwira umuntu wese unteze amatwi ngo yibuke imbabazi z'Imana abashe gukora ibyiza. Mu gihe Imana igutije umwanya ukoremo ibyiza, wipfusha ubusa. Imana ihimbazwe. Iyo umukinnyi mu kibuga bamushyize mu kibuga, ntabwo aba agiye gukora, ntabwo aba abaye inkora busa. Agomba gukoresha mu gihe gitoya, mu minota bamuhaye, mu minota bamaramo mu kibuga, agomba kwikoranamo umurava, agakora ibyiza, akabikorana n'imbaraga. Rero muri ino misi ya none abantu bararanga bitari bikwiye ko barangara. Mugaha Imana iguhaye, mugaha Imana igutije, gakoremo neza. Yesu ashimwe cyane. Mu Kristo gakuremo neza. Abakristo tugeze kurimo turasama twakira umwuka w'ubupfapfa. Ntabwo dukwiye kuba abapfapfa, ntabwo dukwiye kuba abapfayongo, ntabwo dukwiye gufata igihe Imana yaduhaye ngo tugipfushe ubusa. Ntabwo dukwiye kwibagirwa aho Imana yadukuye. Dukwiye kwibuka iby'Imana yakoze, kandi ibyo yakoze mu buzima bwacu tukavuga ngo ni imbabazi uyu munsi nagiriwe. Mu gitondo ukabyuka uguhumeka ukavuga ngo Mana, uyu munsi ntabwo ndi bupfushe ubusa, ni imbabazi ngiriwe, nanone reka nkoremo ibyiza. Yesu ashimwe cyane. Akorana umurava, humure ntugire ubwoba. Uyu munsi ushobora kuba bitameze neza, ariko ejo bikamera neza. Uyu munsi ushobora kubona hari aho utaragera, ariko ejo uzahagera kubera Imana. Ikintu cyose ni ukubera Imana. Wiringire Kristo azakugirira neza. Ahubwo ntufate umwanya bidafite umumaro. Ndakwinginze wowe unteze amatwi, rekura ubupfapfa. Rekura ubupfapfa. Kristo afite imbaraga, Kristo arakora, Kristo arahambaye, Kristo arashoboye. Wowe ibyo udashoboye bimuharire, cyane ko nta n'ibyo ushoboye bimuharire Kristo. Wanditse hanze ngo urugendo rwawe rwose uruharire Uwiteka. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Urugendo rwawe rwose ruharire Uwiteka, rumuharire, azabana nawe. Aravuga ngo ijambo ry'Uwiteka niryo ryaremye ijuru, umwuka wo mu kanwa ke niwo waremye ingabo zo muri ryo zose. Ateranya amazi yo mu nyanja nk'ikirundo, ashinguriye umuhengeri mu bibiko. Amen. Kuri icyo kibazo cyose agifitemo ubushobozi, afite kukirangiza. Bama amashuti zanjye, bene data, dusangiye gucungwa ko amaraso ya Yesu, twagira umugisha n'imbabazi zikomeye. Yesu araduhamagara, aradutoranya, atugabiza uyu murimo. Wipfusha ubusa umwanya Imana iguhaye, wiba umupfapfa, wikora iby'ubupfapfa. Imana ihimbazwe cyane. Nimundi babazwa muri misi ya none, iyo amaso yawe atweretse akwereka ko abantu bari mu bintu by'ubupfapfa. Abantu ntago baza hisigeze. Abantu barimo bafata umwanya wabo bakawutesha umwanya wabo, bakawukuramo ibidafite umumaro. Ariko wowe mwene data ubashije kunyumva, imbabazi z'Imana zikuriho. Komeza ibyo wahamagawe, komeza uko wahamagawe. Izere Kristo azakugirira neza, azakurinda, azakurengera, azakurwanirira. Birakwiye ibi byose turimo twumva ni ubupfapfa, byose turimo twumva nibishaka kugira ngo bitunyage ibihe byacu, nibijya ngo biturangaza. Satani yanyanyagije ibintu mu nzira birangaza abantu, bibarangaze. Abantu bashwanye, ibyo nibirangaza ku mugenzi ujya mu gihugu cyo mu ijuru. Ibyo ntabwo bikwiye kuturangaza, kandi ni ikosa kutamenya umwanzi mu Rwanda ibirindiro bye. Ugomba kumenya umwanzi n'imikorere ye mu Rwanda kugira ngo ubashe kumunesha. Kuko utaramenya ibirindiro umwanzi mu Rwanda arimo, aragutsinda. Yesu ashimwe cyane. Ariko ubashije kumenya ibirindiro umwanzi arimo, ntabwo agutsinda. Umufata amatego, uramufata, uramunesha, intsinzi ikaboneka. Rero twizere Kristo ni umunyembabazi. Ijambo ry'Imana ni rizima, ijambo ry'Imana rirera. Utunga ijambo, amafaranga azaza, ibintu bizaza, ariko icyo winginze utunga ijambo ry'Imana. Yesu abaho umugisha. Bibiliya iravuga ngo hazaduka abahanuzi b'ibinyoma. Wowe ndatekereza ko ukunda gukurikira social media. Iyo urebye navuga ngo nk'ubuhanuzi, iyo umuntu ahanuye akavuga ngo hagiye kuba iki bigiye kuba ntibibe, wowe ubitekerezaho iki? Wumva ko ari Imana ivuze, cyangwa nk'umuntu uri muri social media y'ijambo ry'Imana cyangwa ya gospel? Ubuhanuzi bwemererwa ariko bwasohoye. Ikintu gisohoye tuvuga ati byari byaravuzwe. Rero mu gihe bitarasohora, icyo gihe nyine nta uvuga ko bitarasura nyine ntago biba ari byo. Ahubwo iyo bisohoye niho uvuga ati koko wa muntu yarahanuye. Rero mu by'ukuri ntekereza ko mbere ko dutunga ubuhanuzi twaje tugatunga ijambo ry'Imana. Ubuhanuzi bwo
umuntu ashobora kubyuka mu gitondo akavuga ngo narose amarangamutima ye cyangwa se hari n'izindi mpamvu ze, ahubwo abantu batunga ijambo ry'Imana basoma ijambo ry'Imana rizabayobora. Iyo umuntu ahanuye avuga ko ubukwe butazaba bukaba, cyangwa agahanura avuga ko habayeho impanuka ntibibi, kuvuze ngo ubuhanuzi bwemerwa ari uko bwasohoye, butasohoye ntabwo aba ari bwo. Ushobora kuba atari buhuku iyo bibaye kandi waravuze ko bitazaba, urumva wari uhanuze se? None se ntabwo ushobora kuwusengera bikavaho? Ari ibintu bikomeye nk'impanuka ntabwo wazisengera zikavaho? Yes, nabwo ni amahirwe nyine, urumva biba byabaye kandi bwari ubuhanuzi. Oya, twebwe tuba twabibonye, tuba twabyumvise bihanurwa, ariko ntabwo tuba twabibonye, biba byasenge bikavaho, Imana ishimwe. Ariko urumva ko biba byahanuwe, ariko wasenga bikavaho. Yes, ariko ntabwo niba ngewe nje nkavuga ngo runaka uzapfa kuwa gatandatu, kuwa gatandatu simbi, kuvuga ngo wa undi wabonye ko ndimo mpanura azavuga ko mbeshya, ntabwo azamenya hagati narasenze cyangwa narasenze byarakuwe bitarakuweho. Ahubwo buriya birakwiye ko dutandukanye ubuhanuzi bwo kuri social media n'ubuhanuzi bwo mu rusengero n'ubuhanuzi bw'umuntu ku giti cye. Bidutandukanyirize noneho twumve, kuko hose n'abahanuzi. Social media batubwira ko ari abahanuzi, mu rusengero n'abahanuzi, na hariya hari n'abandi buriya ibiterane byo mu rusengero n'ibiterane byo ku gasozi we ntubizi. Nyine nanjye reka nkubaze nanjye mbaze, buriya ibiterane byo ku rusengero, byo mu rusengero ni ibiterane hahandi mushobora kuhimbaza uko mukuzura umwuka wera, bapfukama bagapfukama, abarira bakarira, abavuga indimi bakazivuga, mbese akagira ibintu bikorerwa mu rusengero kuko muri ahantu hiherereye, muri ku gicano muri ahantu hiherereye. Ariko hano ni kuvuga ubutumwa, hari ibyo ukwiye kuvuga n'ibidakwiye kuvuga. Ntabwo nkwiye gufata ubuhanuzi bwawe bureba wowe ngo mbushyire hano, sibyo? Usibye ibya social media byo gutwika nyine by'ingeso tutazi aho twazanduriye, ariko mu by'ukuri ubuhanuzi bwawe ni ngombwa ko nza nkabugushyira, sibyo se? Niba nta zindi nyungu ko mfite zo gushaka ko bamenye ko njye mpanura, ariko muri misanire nyine iyo utahanura bumva ko ntawe uzagukunda, bumva ko utazarya, bumva ko utazanywa, ariko buriya abantu bakwiye kwegera Imana bakamenya imikorere y'Imana. Nibaza ko giye ubuhanuzi bw'isi yose ushobora kuvuga ati yemwe isi yose ni musenge, Satani agambiriye ibintu by'imitingito, Satani mbese ni ubuhanuzi bureba abantu bose. Satani agambiriye impanuka hirya no hino, icyo ni ikintu rwose ukwiye kuza ukavuga ntacyo gitwaye, abantu bakamenya ijuru rishaka ku bantu bose. Ariko kuvuga ngo ngiye mfashe ubuhanuzi bwawe ndaje ndavuze ngo runaka, ngo ntabwo icyo ari cyo. None ntabwo bishoboka ko Imana wenda tuvuge nk'umuhanuzi cyangwa wowe uri umuhanuzi ku buryo Imana ishaka kukwereka nko kibazo ku gihugu, waza ukabihanura kuri kamera? Yego, nshaka kuvuga nti nimusenga amasengesho y'15 cyangwa 20, dusengera abana bacu abahungu n'abakobwa, uko abantu bose ntabwo ushobora kujya. Icyo ni ikintu, hako hari ibyo utakwiye guhanura, wowe Imana yakoreseho gukwiye gupfukama ugasenga kuko Imana yabikweretse, niwe yagiriye icyizere yabikwereka. Hari ibyo ukwiye gusenga n'ibyo udakwiye gusenga. Erega nawe dufite ubwenge bw'Imana, munese afite ubwenge inshuti yanjye. Udafite ubwenge bw'Imana kandi nta nicyo wageraho. Ubwenge bw'Imana bugenzura ibintu byose. Umenya kuvuga ati ariko ubwenge bwanjye ko buntegeka, iyi message Imana impaye harya ubundi ubu ni igihugu. Ari ubwo reka giye mvuka meze kuko Imana ngira ikize cyo kubinyereka. Hari ibintu udakwiye kuvuga n'ibyo badakwiye kuvuga. Yego. So Imana ingumugisha rero, wenda reka tugere ku musozo, kandi ndatekereza ko nitubakenera n'ubutaha muzatwemerera tukaganira. Reka muduhe nimero zanyu kugira ngo nuzayabona iki kiganiro gukeneye kugira ngo umusengere. Ndabizi ko usengera abantu hakaba hari bigahinduka ibintu. Kristo niwe ubikora. Yaguhaye impano yo gusengera abantu. Ubwo rero hari n'abagukenera kugira ngo basengere, kandi ni byiza. Wangira n'inama, nanjye nkunda umuntu ugira inama kurenza ibindi byose, kandi ukazumvira. Yego. Ubwo n'abandi rero yabagiriye inama, mwaza gukora iki kiganiro uhereye aho twatangiriye. Ni byinshi cyane, nubwo twavuze kuri bamwe, kuri Asia na Pastor Mutesi, ariko nawe ubwawe hari icyo wakwigiramo. Reka tugusabe rero uduhe nimero zawe kugira ngo tuzakubonereho. Ni 07 388 71 927. Iri nkoresha kuri WhatsApp, isanzwe ni 0783 78 Yesu abaho umugisha. Imana ni umugisha rero. Amen. Reka tugumwanye dusengera Imana dusoze. Turagushimye Mwami Imana yacu ko abanyako katugirira neza, waturinze uraturengera, twabonye imbaraga zawe n'ubuntu bwawe.
bitaza kwaba ntabwo twari kuzamura ijwi ngo bikunde, ariko kuko habaye birakunze, akira icyubahiro kikugarukire, amavi yose agupfukamire, indimi zature kuri wera. Dusenze tuvuga ngo ibyo dukoze byose mwami bari guhesha icyubahiro, kandi ibyo na bidakwiye mwami Imana ugira uko ubigenza kugira ngo buri muntu wese anezerwe n'ibyo tuvuze mu izina rya Yesu. Amen. Imana ni umugisha rero, namwe mudukurikira ku Muremyi TV turabashimira kandi turabakunda cyane. Mukore subscribe kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu tubakorera buri gihe. Ngaho Imana nibarinde kandi mugire umunsi mwiza, muhahe muronke. Ciao ciao.